mazina akubesa ni ndambiye mbonye Perezida kimubona kimubona ise mbuga toke naraje nta kibazo gatumugaragaze ko n'abanyarwanda nubwo bigenda gucya ko tumugaragaze ko natwe duhari ko duhari imbaraga ze aduha ko natwe tugerageza kwa twazimanage tukazikoresha neza mu byo kwejo nitwabonye namagare meza kureshaho umwaka utahabiza barumwe ikintu nabasaba n'ukwitanga uko bashoboye nta ntibagatwara igare bumva ngo bashake iki ahubwo nibatwara igare batekereza ikintu bazaribona mu hanyuma y'imyaka ko nuko ari ikintu uvuga ati mba niki bizarangira byose bipfuye ahubwo hatwara igare witoze utafite icyo utekereza uvuga ati ibyo nkora nibyo bizangaburira mu myaka ibiri cyangwa itatu iri imbere aho nunyo uvuga ati iki cyumweru mbona iki byose bizapfa abayobozi barabasaba iki abayobozi icyo nabasaba gukora support ku magare duhe motivation icyo batwemereye bagikore nk'uko natwe ibyo tubemerera tugerageza tukabikora bikanga ariko twagerageje tukabireka yuko nibura nta kuntu tuba tutagize hanyuma mayo ya Grand Prix wari wayitekerejeho etape ya nyuma Bosco yakurushaga amanota 53 ariko birangiye ya uyambaye iki kintu natumwe no ko nabahinzaniye mu byuko navuze ati mushaka kwa mwese nako kuri me Grand Prix ari yanjye ari naje utewe ubwo nabwo ati wasanga Grand Prix ya stage ya nyuma ifite amanota menshi muri ubwo buryo rero izindi zo naharaniye kugenda nyica nzingu neza ko ndi kufasha Bosco kugira ngo ayisozanye ako ntungwe nuko nabayinzaniye yumve ko nta ruhare rukomeye nari mbifitemo ko ntona nzi ko iki bintu byaba nzi ko ariwe ndi kurwanishaka kugira ngo umukurikiye atabasha kuba yayimwambura gusa nange biranshimisha ko ari n'umunyarwanda yitwaye n'ikindi gihe bizarushaho kugenda neza kugenda rw'uyu munsi mu by'ukuri sinakubeshya nk'abanyarwanda baze kurangiza iminsi 8 usanya n'udakora mu bitaro hari ikibazo kubera ko na i Kigali ni Kigali namaze mafi imyaka itatu ariyo nitorezamo udusozi twa munara twose nari maze rero njya no gutangira na UBSF baramubwira ati aha nantu nzi neza ntagize ikibazo ku Kigali cyangwa se banze ku Rwanda ndababwiza ko ahantu nshobora gutsinda kandi ni ibintu byananshimishije nk'uko na Perezida w'igihugu ari buze kwikumanira igitambaro nahise none numva nuzi izindi mbaga byanga bikunda mbikore tu gufata icyemezo cyo kwataka akayambonda muri break we wabonaga ariyo tactic aho isomye ute mbese kuri nabisomye kuko bwamiro tutaratangira batumanaye papiri wese amaguru yajegeye none tunahita tunarigarukamo nanone anariho break we yagendeye tukimara kugera ko nyine nindi mu gihe kinini kuri Mayo Jaune ko Andrani yabyutse iza kundeba iwe ati niba atagenda break and afasha nk'uko ejo nabwo babitsabye watoke niyamushaka ko mbafasha namwe muzajya inyuma y'umukinnyi wanjye bari bacinze iminsi irindwi yose ndangije barambwira ati turashaka bari Andrani nawe barambwira ati turashaka ko uyu muse nawe utsinda barambwira ati ntacyo tuzaza gufasha nyakandi birarushaho kugenda neza n'icyo kuri ni ibintu nanjye nishimiye kubona tsinda etape y'uyu munsi uvuze ngo usubiye inyuma muri peloto Andrani nawe hari akazi yari gukora ya yari akazi yari gukora kuko yamaze kumenya ko nagiye ndi mu gihe kinini ibyaye twarangije kumvikana byari byabaye niyo mwamu wabonye agenda yiyongera iminota yongera nta gahunda yo kuza kudushaka yo bafite kuko ni ibintu twe twarangije gusezerana abafaransa challenge baguhaye kuri finish bashaka gutsinda cyangwa nabo basaga naho ibyo bakoze wenda byari bibanyaze abafaransa ko nabivuga kuko adashaka ko kontsinda n'undi yaje ramfite aragenda ajyewe hafi no kujya mu munota kubera yuko yarangije kunanirwa nasanze ariko ko ari inama mwaka gasozi ka hano nimubona imbere nahise numva yuko byose gishoka hari n'undi nayo ngitwaye nyuma kuko yanze kunsimura ko yari afite umukinnyi imbere ndangije nabwo yatoke ntihari ibi ngiye kumutwara antsine cyangwa mutsinde uriya uri gukora inama yawe nimufata ntabwo ari bwacomete mu by'amahirwe mbona bibaye gutyo tugeze ara ku murongo sintunga no ko nifata aho ariho abantu ba mbere bari bandi nyuma ahubwo nabo na barishimye nayo ni ikintu nishimiye cyane bakubwira ngo iki wumvaga mu gutwi watubwira iki warunshomitse hamwe tera ntambaraga mfite gihendo tsinde nuko yambwiye nagize kuko nundi hari uri imbere kugenda kwitaza ikizagiye nabandiye ntambaraga ndaje mbibona nahise ntambaraga rampara tangeza muri metero 300 koko kandi yuko ntambaraga Moïse abanyarwanda bari bamaze gutakariza icyizere abakinnyi b'u Rwanda bari muri iri rushanwa bavuga bati muri iri rushanwa turabona abanyarwanda ntabwo bazagera kuba nibura utsindiye etape urumva bivuze iki ku bushobozi bw'abanyarwanda muri uyu mukino wo gutwara amagare
Icyo bivuze ni itangiriro kugira ngo tubone inzira itugeza kuri major. Kuva Tour du Rwanda najya kuri kabiri n'igice kimwe ni ubwa mbere ibintu bibaye. 2020 bwo nabwo byari bigiye kuba habura gatoya. 2021 nge sinagize amahirwe yo kuba naza muri uyu mukino. Kuko nari mfite intego yo kuyitwara, nza kuyihura n'izindi mbogamizi sinabasha kuza. 2022 bwo ndize n'abanyarwanda nabwo ati nk'icyo munyitegaho kuko ntago ndi muri forume, gusa ni uguharanira gusoza isiganwa. Ndishimye kuko ndisoje neza, nisojanyije etape. Umwaka ukurikiyeho noneho mumbaze ngo hazaba iki, mu nama tsiko mbigishije.